Hano dufite capati twahereye ku ifarini mbisi none dore ifarini yacu ikivuyemo. Muryoherwe rero bakunzi bacu turabakunda cyane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abakunzi b'Umurimbo TV, karibu mu gikoni, tubahaye ikaze. Kutubane namwe muri uno mwanya, tubifuriza kunogerwa na gahunda z'Umurimbo TV. Muryoherwe ku maso, muryoherwe kuri buri kimwe cyose, turimbe umubiri, turimbe, turimbishe imibiri yacu ku byerekeranye n'ibiryo, kurimba kuri byose. Rero mukore subscribe, mukore share, mukore like, mukore kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu birusheho kubageraho neza kandi bigere kuri benshi insha Allah. Karibu rero mu gikoni muri uno mwanya. Hano murimo kureba ifarini, turareba hano umunyu, turareba n'amagi hano n'igitunguru. Ubu tugiye kubatekera capati. Chapati za mazi ngiye gutangira gukata. Bismillah, ngiye gutangira gukata igitunguru kubera yuko ibiryo ni kirungo, ibiryo bifite ibirungo birushaho kuryoha cyane. Ngiye gukata udutunguru dutoya two gushyira muri chapati yacu ya mazi. Ni karibu dukurikire kugira ngo tubashe kumenya bitandukanye byinshi. Urareba nk'uko bisanzwe muri kumwe na Nifa. Shyiramo akunyu gake. Ngiye gutangira nkande ifarini yacu. Ndakomeza mvange ifarini, ntabwo mpita nshyiriramo rimwe amazi ngo bihite biba igikoma. Oya, ndagenda gahoro mvanga. Hari urugero nkeneye: iyo uhise ushyirira muri mwe amazi buriya ntabwo biba ari byiza, hari igihe bihita bifata ku ipanu. Ugomba gukanda, ugakomeza ugakanda kugira ngo ifarini yawe uyibone inoze.
l'ifarini, l'ingano, n'ifu igira umugisha cyane, kari gakeya ariko Imana igashyiramo umugisha, kuko intumwa y'Imana yasabiye ibinyampeke umugisha. Iyo ari bikeya Imana igira iki ikabishyiramo umugisha bigatubuka. Ndakaraba intoki zanjye nirinda ko nakora ku bintu nkabyanduza ibikoresho ndi gukoresha. Ubu hagezweho gushyiramo amagi. Ongera mvange. Mvange aya magi n'ifarini. Nabibonye yuko ifarini yari iremereyeho, ariko aya magi atangiye kuyoroshya. Ndakomeza mvange ku buryo ubona ko nta kantu k'akabumbe kajemo. Ibi muri kurebamo ni ibitunguru, ni bya bitunguru byacu. Murakoze cyane. Rero ngiye gutegereza iminota itatu naho mu kanya kugira ngo icambuke neza, mbone uko nyiteka neza mu buryo bwihuse kandi bworoshye. Banje utuvuta dukeya, utugiye guteka capati yacu. Utuvuta dukeya. Tubobeze ipanu. Urabibona ko ndusutse. Natwo guteguza ipanu. Ndereka ipanu se nishyuhaho. Hanyuma murabibona namwe igikoma cyacu dufite cy'ifarini uko kimeze. Dore urayifungura kugeza ubwo ubonye igikoma cyawe kiba kiremereye kandi kitaremereye cyane kandi kitoroshye cyane. Ndashyiraho ifarini yanjye nikwizeho ngereho gake.
reka ikabanza igasa niyumuka cya gifarini cyose kabona ko cyumutse iyo uhise wihutira komora shobora kwitwishwanyuza urayireka kwanza ikabanza ikumuka hejuru kabibona ko yumutse hanyuma rero ukabona kwegura neza bikeguka neza nkuko nguko mubibonye nk'uburyo bateka nyine umureti uragerageza uhindure chapati kugira ngo urebe ko ihiye noneho urayireba wabona yahinduye irangi munsi ugahita ushyiramo amavuta makeya amavuta makeya ukayihindura Urabona ko capati yacu irahiye neza fashe irangi mashallah ndahita nyarura mpite nongera nshyireho ikindi gikoma cy'ifarini Hano dufite chapati twahereye ku ifarini mbisi none dore farini yacu ikivuyemo muryoherwe rero bakunzi bacu turabakunda cyane naho ubutaha insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mwari muri kumwe na Anifa.